Umva se. Ndi rukara rwa Bishingwe, ndi nkubita idatinya, ndi ikibi kibungamahanga, nkaba n'akamasa k'amaboko. Zibaho, urivuga se? Urivuga ibihe bigwi? Bafashe. Karimo agahango. Muceceke ariko. Nk'akahanzweho. We ceceka, wowe ceceka. Iyo bafashe We, ndagukubita ceceka, isura. we ntabwo uri Ndagukubita mu- isura ku maboko, ndagukubita isura Iyo ku maboko. bafashe irembo. Ariko ntabwo wumva, ceceka aho ngaho, ceceka. Umva nyamwe. Ese mwacecetse? Nyamwe. Genda baha inkuru Iyo mukanasako. bafashe Ukeneye irembo. Ariko sha, bite kumva byawe? inkuru, ntabwo ukeneye Wacecetse? kumva inkuru. Wacecetse? Ukeneye kumva inkuru. Ariyo nkone. Turayigabanamo kabiri. Ndabazi Ubundi kubabwira inkuru. tuguhe igice kimwe. Nazanye inkoni sha, ndabazi, muceceke. Ariko Babwire inkuru. Aho tubwira. Muceceke we, babwire inkuru. Nyamweru na Rukara, mwaramutse neza? Aramutse. Mumeze mute? Tumeze neza. Ndabasuye sasa. Uradusuye. Naje ngokora zireba inyuma. Turakwakira. Turakwakira uko biri kose. Zireba inyuma. Zireba inyuma se? Zireba Ubundi inyuma se, iyo zireba imbere? Ko mbona ibyanjye mutangiye kubigosora. Dukeneye inkokora zireba imbere. Noneho nzagende ngaruke. Uzagenda ugaruke. Genda bazizanye. uzagaruke zireba imbere. Uretse mbatera inkuru, ndabizi mukunda inkuru, nta Tangira kindi inkuru n'umuhungu kuyibara nta kindi natwe tugire kibicaza aha ngaha. Ukunda inkuru, niyo mpamvu tuba twicaye hano turi Umuhungu agize ahatya arabishatse. Ibiki? Ashatse gutereta. Ari ndumutumye? Yarabyitumye. Yarabyitumye? Yarabyitumye. Yarabyitumye? Yego, yarabyitumye. Yarabyitumye? Yarabyitumye. Ku muhanda, muri tuwareti? Yarabyitumye mu mutima, mu mutima, yarabyitumye mu mutima. Yitumye mu mutima? Yarabyitumye gutereta. Yarabyitumye. Gutereta. Gutereta. Gutereta yarabyitumye. Gutereta. Umva Nyamweru na Rukara, ntimungore, mutege amatwi. Erega. Duhe inkuru neza. Mugume mutega, ndabazi mugira umunwa, mutege amatwi. Duhe inkuru Mutege neza. amatwi, ntimungore. Duhe Ngewe inkuru. mbazaniye inkuru, murayigura? Turayigura. Mutege amatwi rero, uwo muhungu yarabishatse, muri kunyumva? Umuhungu yarabishatse. Ibiki? Gutereta. Ari ndumutumye? Yarabyitumye. Eh? Yarabyitumye, yarabyitumye. Yarabyitumye? Uwo Yarabyitumye. muhungu yarabyitumye. Yarabyitumye. Ku muhanda cyangwa muri tuwarete? Yarabyitumye mu mutima. Yituma mu mutima? Tutugabora, yarabyitumye. Yarabyitumye. Oye, yarabyibwiye, yarabyibwiye. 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 Ubwo yaranabitekereje. Ko muragorana? Noneho tugenda ko we inkuru yanjye, Nyamweru na Muka, twumvikane. Turakumva. Ndi kubaha inkuru, muri kunyumva? Duhe inkuru ariko. Umuhungu agize atya rero. Duhe inkuru inoze. Arabyutse, arakarabye, agakweta agacinyamo n'agapantaro n'agashati, sinakubwira. Inzira yihasi ibirenge, aragiye asanga umukobwa ari gukubura. Atari gukubura. Asanga Yasanze umukobwa ari gukubura. Umukobwa yari ari gukubura. Akubura? Iwabo. Umuhungu se? Iwabo. Iwabo w'umuhungu? Iwabo aho umukobwa aho avuka. Kano kanya abakobwa ntibagikubura. Utangiye kuvuga ko agenda iho nkubeshya se? Abakobwa b'ubu hasigaye bagira Umva, Rukara. Ndakumva. Njye ntago mbeshya, sindi wowe. Ibyo uvuga niko kuri Sindi cyangwa wowe. ibyo umbeshya Sindi wowe wirabura nk'umutima wawe, ndi None kukubwira ukuri. Ahaha. Tubwire. Yewe ntabwo nirabura nk'umutima. Ibyo ubeshya ni ukuri. Buretse mbahe inkuru. Ngaho. Duhe inkuru. Umukobwa yari ariho akubura. Akubura hehe? Iwabo. Iwabo. Urabyumva? Iwabo. Cyane mu muhanda? Iwabo ku muharuro. Ku muharuro. Ku muharuro. Niwe shanyamwe. Ndabazi Ibintu muragora. byo ku muharuro. Noneho buretse se, inkuru ni iyanjye, wiyimubwira. Urayizi se wowe? Duhe inkuru. Aha, ko mugorana, ko mbazi. Noneho sha, iyi nkuru mutampaye iyi hene ndabanika, byararangiye. We muretse se we. Tubwire nyine, tubwire. Mpereza inkoni hariya sha. Nitubyishimira ihene yacu turayigabanamo Ariyo kabiri. nkone. Turayigabanamo kabiri. Ndabazi Ubundi kubabwira inkuru. tuguhe igice kimwe. Nazanye inkoni sha, ndabazi, muceceke. Ariko Babwire inkuru. Ngaho tubwire. Muceceke we, babwire inkuru. None se ugiye kuyivugisha inkoni? Noneho Uyu mugabo. Umva Nyamwe. Umugabo inkuru yatuzaniye niyo nyama cyangwa yaje kutubeshya? Ibintu urimo tubeshya nibyo, ni ukuri? Duhe inkuru nziza. Tega amatwi, baha inkuru. Ntega amatwi uduhe inkuru. Dutega Utega Tega amatwi uduhe inkoni cyangwa ni inkuru? Inkuru. Mutega amatwi. None iyo Ntabwo ari munini- iminwa, si amazuru, si amatwi. Iyo munini- Nako mutega amatwi nyine nimwanga Ariko ndabahora. nawe usubiza iyo nkoni. Mutega amatwi rero. Noneho umuhungu rero arasanze umukobwa ari gukubura mu muhanda. Ku muharuro we nyoko. Ako se ako Ku muharuro. Uyu mugabo aje kuduha inkuru cyangwa aje kuduha Ku muharuro, ku muharuro. Kugukubita nibyo, kubera ko n'ubundi wanze kumva. Ku muharuro. Wateze amatwi tukumva inkuru, komeza utwihere Cyangwa inkuru. arashaka gutega umunwa. Ubu urabona iba ari ibiryo ko nkuzaniye inkuru. Ko nawe ahari wagira ngo ngaho tubwire. Duha inkuru kandi inkuru nyayo. Iyi nkuru muri kuyumva ariko? Turi kuyumva. Mwamaze kumva intangiriro yayo? Yari arimo akubura. Umuhungu aragenda aramwegera. Aramwegera, ukumva umuhungu aragenda ahita yegera umukobwa. Ndabizi ugiye kubigosora. Aragenda yegera, subiramo. Umukobwa. Musubiriremo rimwe. Aragenda yegera umukobwa. Oya. We ntabwo wowe wumva. Aragenda yegera umukobwa. Yegera. Yaramwegereye. Gute? Yaramwegereye nyine, yasunitse ibirenge agenda amusanga aho umukobwa yari ari no gukubura. Ese ko umukobwa arimo akubura yamwegeraga yaragiye kuyora imyanda? Yaramwegeraga ngo amwihumurize, mwumve nyine ko iruhande rwe hari umuntu waje. Amwihumurize. Yumve ko yagira ngo yumve ko hari umuntu uje iruhande rwe, aramwiyegereza. Umuhungu yegereye umukobwa kugira ngo umukobwa yumve ko hafi Umuhungu niwe wamwiyegereje we. Umuhungu yegereje umukobwa. Umukobwa Kandi kugira ubyumve ngo neza, ntiyamukurubanye, yaramwegereye, yaramwegereye. Yamufasheho se yaragiye cyangwa- aramwegera. Nk'uku nguku twegereye iyi hino yacu. Yaragiye aramwegera. We ntugosore ibyanjye. Nataduha inkuru neza, ihene ntayo tumuha. Twari bukugabira, ariko nuduha inkuru nabi ntago tukugabira. Yaragiye aramwegera. Aba aramwegereye. Amaze kumwegera, umuhungu atangira kumuhimba amazina no kumutera imitoma. Nta zina yagiraga. Umukobwa yararigiraga. Ese uwo mukobwa ubundi wabo nta mazina bari baramwise? Umukobwa yarayagiraga. Yitwaga nde? Yitwaga Kugira ngo azamutera imitoma amwumvisha andi mazina. Nese yamuhinduriye amazina? Yitwaga Mazi ya Teke. Uwo mukobwa ariko yari mazi. Niko yitwa. Mazi. Ntago yitwaga, niko yitwa. Yitwa Mazi ya Teke. Duha inkuru neza rero. Noneho umuhungu arangije rero araba aramwegereye, aramwiyegereza. Sasa amubwira ati: "Mazi yateke, mutemba shyushyu, umutereka amata, ruhanga ruhanganye ubuhanga, ubwiza budashirira." Umukobwa arikanga, yenda no kurira. Yarikanze, yaranarize. Ubwo yaramukubise byumvikana. Ntabwo yamukubise we, yaramuteye imitoma ahita arira. Imitomiriza Imitoma- abantu se? Yaramurijije pe, imitoma yahise imuriza. Imitoma. Yamuteye imitoma, umukobwa ararira. Yamuterera ivi se? Oh, ivi ni ry'abaswa. Ese hari umuhanga utera ivi? Yateye imitoma. Yakoresheje umunwa. Yameze ryari? Eh? Yarayiteye iramera? Imiki? Imitoma. Umva nyamwe, nkumvugisha Aho amagambo ujyana menshi. wowe. We genda kuguha inkuru ukashaka kuyigosora. Natumva neza. Imitoma se barayitera? Ni ibiti, nta soni? Cyangwa n'indabo? Tubwiye ko yayiteye. Uratubwiye ngo yateye imitoma. Ah, Ariko nyamwe nanjye ruka ibigabo. Nawe tubwire. Umva we, kubabwira inkuru njyewe twumvikane, ndababwiye ngo yamuteye imitoma, mwabyumvise? Nyine ntabwo wadusobanuriye imitoma yamuteye. Yameraga nk'indabo, yari Cyangwa- imeze nk'ibijumba, yari yamuteye imitoma nk'insina? Tugabo. Yamuteye imitoma nk'iyi? Ako cyangwa ni imitoma? Umva nkubwire, yamuteye imitoma. Imitoma yamuteye imitoma ntabwo ari indabo, ntabwo ari ibiti, ntabwo ari iki, ni amagambo meza. Ahubwo yamubwiye amagambo meza. Utu tugabo. Noneho dukomeze inkuru. Muri kumva ahantu igeze? Mufite amatsiko y'aho iri buze Kurangirira. Kurangirira. Ubwo se si aho ngaho? Hehe? Ese urumva Ubwo iyo nkuru aduhaye yatuma tumugabira ihene yacu? Nta n'ugutwi. Nta n'ugutwi n'ugutwi. twaguha, ariko niwaduha inkuru neza tukanyurwa, turaza kukugabira, uzaze kutwita. Mukunda iki? Inkuru. Mukunda iki? Inkuru. Inkuru byararangiye rero, umukobwa ararira. Umuhungu sibwo, uretse we. Ariko nawe rero urimo Buretse we, tega nkubwire inkuru. Tega amatwi batubwire. Uri kunyumva? Nyine numvise. Zanira inkoni ya nyayo sha. Shaka kubabwira inkuru sha, ndabizi birangora. Ahaha, ndabazi ubu ibintu birahindutse. Iyi ngiyi ifite amahwa yankukubita ahita Igisura? afata igisura nyine, dore ngiki. Igisura se ko najyaga numva ngo bagikubita Ceceka we! Kurongora. Ceceka nkubwire inkuru. Ariko icyo ngicyo twebwe iwacu twagitekaga munsi y'ibiti. Ceceka nkubwire inkuru. None se si amatwi yawe yumva nabi? Ariko Ahubwo amaherezo ihene ndaza kuyimugabira kuko wanze gutega amatwi. Umva. Baduhe inkuru. Ceceke mbabwire inkuru, wabyumvise? Tubwire. Umukobwa naringeze aho yarize, ararira pe, ararira. Akubiswe. Ararira. Zingana iki se ubwo? Kubera Ntabwo yakubiswe we, ceceka. Amuteye imitoma. Bamuteye imitoma, ararira. Ako Ariko asa, ariko iki? Yari intabire se? Bamubwiye amagambo meza. Urumva ko yatangiye Yuje kubyumva. ubwuzu. Bamubwiye amagambo meza. Noneho ninjye wababwiye inkuru nabi, ubwo mushatse kunyita ikigoryi. Oya, ahubwo nyamweru ikibazo Mushatse afite. kunyita ikigoryi. Ikibazo nyamweru Wasanga uri afite. nacyo, none se Ntabwo Eh? utari wabuze amagambo meza? We, iki gisura ukirebe, wirebe noneho. Siko kimbabye mwana. Ceceka wose. Gisura kiraba. Umuhungu, ubwo twihuse, umukobwa yemeye urukundo, yemeye urukundo. Yemeye. Umukobwa yemeye urukundo. Cyangwa yemeye umuhungu? Yemereye umuhungu urukundo, yemeye urukundo. Nese yemeraga urukundo? Ari kumwe n'umuhungu ko atemeye? Yemeye umuhungu cyangwa yemeye urukundo? Yemeye ko umuhungu yemereye umuhungu urukundo. None se yarindaga amwemerera urukundo ko umukobwa yari ari gukubura ku muharuro iwabo, umuhungu akaza ngo akamwiyegereza? Yemeye urukundo cyangwa yemeye ko amwegera? Aha, icyo ntitwakivuyeho. Umukobwa yemeye urukundo. Yemeye Urukundo urukundo. se yari kurwemera ate kandi ntarwo baramusaba, baramukuriye, baramwegereza gusa? Yararutanze batarumwatse. Undi Nako. ye, umva, umukobwa yemereye umuhungu urukundo, kandi umva, ntabwo yarumuhaye muri enveloppe, ndabizi niho mushaka kumbaza. Yarumwemereye mu mutima, ntabwo yarumwemereye ngo arumushyirire muri enveloppe. Yarumwemereye. Yarumwemereye mu mutima. Mu mutima. Mu mutima Mu wanjye. mutima. Umukobwa yabishyize mu mutima, umukobwa yabishyize mu mutima. Yashyira mu ibahasha se. Cyangwa mu ibahasha. Ako se bite byanyu wa, bite byanyu? Rega urimo kuduha inkuru. Rero, Bite byanyu? Inkuru ndi kubaha ntabwo yumvikana. Ntabwo yumvikana, ntabwo uragera aho nyumva Soni, uzi neza. ko mwakomeje kumbona nk'umuntu udafite ubwenge? Erega twari tukuzi nk'umuntu uzi gutanga inkuru ejo waduhaye. Tega amatwi, tega amatwi. Ikibazo cyawe, ugira amatwi maremare, kandi wowe nimba ari uko wirabura ukanirabura no ku mutima, ntabwo mbizi. Tega amatwi nguhe inkuru uko yabaye. Wanyumvise? Nongere numve uvuga. Akoroka nawe urimo uramugora. Jewe mpamvu mugora. Genda guha inkuru ukamvuna. Ntabwo wampa inkuru ntumva. Niba umuntu yarambwiye ngo Hey, afite ceceka we! inkuru, Ceceka. Ubwo uyirimo kubyumva. Iyi nkuru yamvunye kugira ngo nyibazanire, uri kubyumva? Ariko natwe kuba turi Hey, Izi we, navuze ngo Izi muzi iyi nkuru. Ako se, oya, ntaso wowe duha inkuru. We. Yarangiye se? We, urashaka inkuru cyangwa? Ndashaka inkuru ariko. Muceceke rero nimba mushaka inkuru, nta soni, byamvunye. Inkuru ntabwo uri kuyiduhe nyine. Njyewe ndumva rwose nta kuntu urukundo. Yamuhaye. Rukundo none se yari ari kumwe na Rukundo? Ngo yamuteye ngo imitoma. Njye ntabwo numva ukuntu yari gutanga Rukundo. Mugurane kwanza. Aro icara hariya, gahindukira hano vuba vuba. Genda baha inkuru mukangora mwabayinka. Sawa, murayobotse noneho? Ngaho. Murayobotse? Tuje kumva. Mukoma amashyi nimba muyobotse, are vuba. Turakoma. Koma amashyi nk'Abanyarwanda. Abantu se bakoma amashyi gutyo? Amashyi nk'Abanyarwanda. Kugira ngo Reka dukome. Amashyi y'Abanyarwanda, y'amanyaga nk'Abanyarwanda. Aha ntabwo ari uko. We kutayoboka wowe. Amatanzaniya. Amashyi y'Abanyarwanda. Y'Abanyarwanda niyo navuze, ntabwo turi kuvuga Ikinyarwanda. Ariko Nyamweru rero ubundi no ku ishuri Wowe ntabwo Nyamweru Umva we. no ku ishuri nta bwenge yagira. Muceceke, ntawe ubahaye ijambo. Ubwo inkuru nongere nyigarure. Nyigire gute? Uyigarure. Yari Ntabwo ari ukuyiruka, ubyumve. Duhe inkuru. Urabizi, muraje. Tubwire inkuru. Karabaye rero, umuhungu yemererwa urukundo Nande? n'umukobwa. Ntabwo ariko wumva kumanza amatwi yawe atarahari, n'umukobwa. Njye numvise yemerewe urukundo n'umukobwa. Nimbe nawe ubu wahindutse, ubwo wahinduye n'ibyicaro. Nizere ko utaza kumvugisha amagambo menshi, ugomba gutega amatwi. None bivuze ngo nari nicaye nta réseau zari Reka zihari. igihe Réseau ninde uzikubwiye? Réseau Réseau nari naranze no kurongora ibyo ngibyo. Réseau ninde uzizanye hano? Ngezeho ndemera. Réseau ninde uzizanye hano? Wavugaga ntibako. Aho wicaye, egera inyuma gatoya, sunika ikibuno, wigira inyuma gato gatoya. Uriregeza, wiregeza mu biki? Ahubwo arimo aranambyiga, waretse niwe utuma ntumva inkuru neza. Ariko nawe urasuze. Arasuze, asuze umusuzi w'ibiki? Yariye ibiki? Asuze umusuzi w'ibiki? Ni uw'ibishyimbo. Asuze Ni uw'ibishyimbo. Ubwo ntibyari bihiye, ubwo ni imitura. Byari bihiye, none se narya ibishyimbo bidahiye? Muceceke rero. Twihere Dukomeze. inkuru. Dukomeze inkuru. Siko mbona ushaka kumusunika, egera inyuma ariko. Waretse Arasura. kumbyigasha. Egera inyuma. Umuhungu rero noneho ubwo yemerewe urukundo, ajya gufata irembo. Eh? Cya, wowe ubu ngo Erega nkwe nanjye ngo nkwe inkuru ngo nkwe urimo ngo nkwe. Aba agiye gufata irembo. Abagiye gufata irembo. Yego. Yafata igikari. Umva sha, we baca, ngwino hano wamfasha, ntabwo bari kumva. Egera hano, egera hano, hano cara hano, tera iyo ntebe hano. Bari kuguma bandushye. Njye ndi kubaha inkuru umwana, ntabwo bashaka kuyumva. Ndagira ngo bamfashe. Inkuru iragira ngo? Njye nabibasobanurira, bakomeje kubyumva. Mwabyumvise? Aho gakoni ndabaga kubitira. Wigumane iyi ngiyi. Okay. Nyamweru, ndakwikubitira inkoni. Ase mwaje kuduha inkuru cyangwa mwaje kurwana nawe? Oya, tega amatwi. Uyu nguyu ndamuzanye kugira ngo abamfashe, nta kindi kibazo. Kudukubita? Tuza. Mukubitwa se mukubitwa gute? Genda baha inkuru, ndinde mbakubita se? Inkuru ntimwambwiye ko mu mihebe? Ihene irahari ariko. Ceceka nyine. Ariko iyo uvuze ngo ariko uba ugiye gukwepa. Noneho Abagize atya. Tega amatwi. Tera aho wari ugeze nyine, gerega mfite gahunda yo kumva iyo nkuru uko yatangiye. Umuhungu Nabyumvise, nkeneye ajya kumenya uko yarangiye. Tuza nyine wumve. Umuhungu ajya Inkuru gufata yarangiye irembo. ite? Umuhungu ajya gufata irembo. Ariko ntabwo Umuhungu yagiye gufata irembo. Nyamweru, ntabwo unyumva ariko. Baba bararimuhaye. Ye, ntiwumva rata? Bararimuhaye, ararifata, arifatisha urwirungu rwa nimugoroba. Urwirungu batarifatishije umusengo wa mu gitondo. Bikuze Nyamweru. Impamvu Wabaye. yamufatishije urwirungu, yongeye inka mu zindi. Okay, wamaze kubyumva noneho? Ndabyumvise. Rukara yatangiye kugenda asobanukirwa. Erega Rukara afite Bamwemereye umugeni, igihe cy'isaba kirageze, igihe cy'isaba kirageze. Yego. Biransaba ese amatwi Cy'isaba? Amatwi afite igihe cy'isaba cyarageze, gusaba umugeni. Gusaba? Gusaba umugeni. Bagera igihe cyo gusaba umugeni. Bamusaba iki? Ako nyamugi wumve. Bamusaba nyine ngo bazamurongore, bamusaba ise, bamusaba Ise. Ise. Bamusaba ise na nyina. Bamusaba ise na nyina, ise Umva. Azamurongore. Rero nkubwire sha. We, ceceka, we, ceceka. Ntabwo uri mu byumba. Ceceka. Ibibazo We. biba We. ntabwo- Ceceka wowe, ceceka. Iyo Wamusabye. bafashe We, ndagukubita ceceka, isura. we ntabwo urimo Ndagukubita wowe. isura ku maboko, ndagukubita isura Iyo ku maboko. bafashe irembo. Ariko ntabwo wumva, ceceka aho ngaho. Wowe ntabwo Ceceka. Umva nyamwe. bakudoda. Nyamwe. Ese mwacecetse? Nyamwe. Genda baha inkuru Iyo mukanasaka. bafashe Ukeneye irembo. Ariko kumva sha, bite inkuru, byawe? ntabwo ukeneye Wacecetse? kumva inkuru. Yewe. Wacecetse? Ukeneye kumva inkuru cyangwa nta nkuru ukeneye kumva? Iyo bafashe irembo. Ariko wacecetse? Nyine tuza, Iyo bafashe njye irembo. ndikubaza nyamwe. Ni wowe ufite inkuru cyane, njye wifite? Ndagukubita igisura. Ureka- Wambwiye ureka yuko mpande. bafashe irembo. We, muzibe, babwire inkuru. Tubwire inkuru. Iyo bafashe irembo, ubu se ugiye kubisobanura? Ni wowe nyiri inkuru. Oya, Ceceka. wambwiye ngo Wa, bafashe irembo. navuze ngo ceceka. Iyo bafashe irembo. Nyine tuza. Wenda gukubita isura hakiya Mungu ku maboko. Yambwiye ngo bafashe Ariko mwacecetse sha. Bamaze gufata Nyamwe. irembo. Nyamweru na Mukara, umva Muka. Bajya gusaba. Mukara, umva, reba hano, umva se. Ndi Rukara rwa Bishingwe, ndi nkubita idatinya, ndi ikibi kibungamahanga, nkaba n'akamasa k'amaboko. Zibaho, urivuga se, urivuga ibihe bigwi? Bafashe. Muceceke ariko. Nk'akahambweho. Kandi sha, aba bantu bararwaye. Bararwaye. N'iyi hene yawe ntayo tujyanye, urasanga nayo irwaye. Kwa muganga. Cyangwa se tuyijyane. Muceceke. Komeza. Aho twageze murahumva cyangwa muransubiza inyuma? Twari tukiri hano. Erega, Aho twageze. Ngo bari bakiri. Turacyari hano kugira ngo twumve inkuru. Yarazibwara ngo mwari mukiri hano. Kugira ngo Muceceke. twumve inkuru, igihe cy'isaba kiba kirageze. Noneho. Uri kumva, igihe kisaba kigeze, bamusaba se na nyina ngo bamujyane bamurongore. Iyo bamusaba we. Muceceke se. Iyo bamusaba Iyo basaba umukobwa. Bombi se? Oya. Bari gusaba inde? Ninde? Basaba ababyeyi, ntago basaba umukobwa we. Nyamwera arashaka. Basaba ababyeyi, ntago basaba umukobwa. Basaba ababyeyi. Basaba ababyeyi, wabyumvise? Ababyeyi babasaba Igihe umukobwa. cy'isaba kiba kirageze. Basaba ababyeyi umukobwa. Ninde umusaba? Ni umusore. Ni umusore, ni se w'umusore. Se w'umusore. Ntumvangire. Nta Nawe. bwenge bagira. Nawe ntumvangire. Ise Abo bantu. Ise, umva we petit we. Buriya rero reka nkubwire Mwaretse kumvuna sha, mwaretse kumvuna. Impamvu banyise Njyewe buriya Rukara urayizi? Abantu. Impamvu banyise Rukara. Njyewe iyo nza kuba ndabungana, Ari ibigoryi. njyewe nari gusaba umukobwa. Impamvu Umva. banyise Rukara nuko ndi n'umusesenguzi. Buretse rero. Kosa ntabwo wakabaye watubwiye. Nkubwire ibyo wowe ushaka aho kukubwira ibyo nshaka? Oya, ndi Mbwira kukubwira ibikurimo. Mucecekere. Ariko ntumbeshye, Mucecekere. kuko njye ntabwo wambeshya. Muceceke nyine. Ngaho tubwire. Igihe cy'isaba kirageze. Iyi sura. Baba bagiye Iki kumusaba. gisura uragikoraho kiraguhanyoka. Nakubajije ngo wagiye gusura Wabyumvise? ninde? Ako twebwe icyo gisura twagitegaga munsi y'ibijumba. Icyo gisuruza ukuntu cyaryohaga bakigeretse ku bishyimbo. Ndakigukubita muri iyo sura, uraza kubyumva. Barakinkubise nanze gushaka umugore, mpita mfata icyemezo cyo Umva kumushaka. sha. Ubundi si iyo sura yawe yari kugufasha gushaka umugore? Wibadeviye, wibadeviye, wabona ariyo. Mubabwire inkuru. Noneho ariko sha, wagumye hamwe sha. Igihe cy'isaba kiba Nyamwe, waretse kuntesha umutwe? Navuye hano. Waretse? Se kugira ngo Wambabariye ntunteshe umutwe. Ubu imbere nahereye nguha inkuru, uri kumva nari kuvunika kweri? Wikoreye iki? Gusa ubundi urimo uravunwa n'iki no kuduha inkuru gusa? Ubu se iyo nkuru tubwira irimo ibiro bingahe bituma uvunika? Inkuru ko ari amagambo, Hasha, watubwiye aka gahene inkuru. kanyu niko muriho mushaka kunsindagira. Ninde mbaye inkuru? Mwakazibye mukakaziba nkabaye inkuru uko nayiteguye. Inkuru. Urakajyana akazibye. Ese ko njyana ihene ndajyana ko njyana ihene ndajyana ako kanwa? Rukara nawe arimo avuga ngo tukaziba agahene. Ubwo ni ako kanwa kawe arimo akubwira. Wececeka aho ngaho ski kanga ukubita isura kuri uwo munwa uhita uceceka. No mu mutwe. Duha inkuru, igihe cy'isaba kiba kirageze. Reka jyewe buriya nkurikira inkuru, kandi inkuru Oya. nayikunda. Nawe ariko ntabwo wabyumvise, yavuze ngo bari bagiye gusaba nyina. Ariko sha, ubundi Bari bagiye gusaba umva mbabwire. umugeni. Mwaretse nkabaha inkuru uko yakabaye? Ahubwo nkeneye kumenya. Aho yatangiriye mwahumvise cyangwa mwahibagiwe? Mbanze mbibutse. Yatangiriye hano kandi turacyari hano. Nyumvira gikonki yatangiye. Inkuru yatangiye umusore. We. Oya, we tuza. We ceceka, ufite umunwa wakurenza. Njye nikenereye inkuru. Turangiye ariko. Nkeneye inkuru Uriya n'amatsiko. ifatika. Muceceke rero. Bageze igihe noneho bajya gusaba umukobwa. Ahubwo noneho nibyo nashaka. Inkuru Basabye umukobwa. Bagiye gusaba. Umukobwa. Bagiye gusaba ababyeyi umukobwa, bagiye gusaba umubyeyi umukobwa. Ibintu ni ibi. Bagiye gusaba ababyeyi umukobwa. Ntabwo basabye umukobwa, ntabwo basabye umukobwa. Nyine. Bagiye gusaba ababyeyi umukobwa. Ninde wagiye kumusaba? Bayoba gute? Basize umukobwa. Bagiye. Asha, ibi bigabo. Bijya kuri jera he? Ku mukobwa. Ubwenge buke ubwo wowe. Umva, bagiye gusaba umukobwa we petit. Ninde wagiye Ni ibyo ngibyo. kumusaba? Ubundi. Bagiye gusaba ababyeyi umukobwa. Ababyeyi bande? Umukobwa bagiye gusaba, bagiye Ababyeyi. Ababyeyi b'umuhungu bagiye gusaba umukobwa. Bamusabana. Baba bamusaba ababyeyi. Bamusaba. Byari byamunaniye. Bamusaba ababyeyi b'umukobwa. Ntabwo uri gusobanukirwa. Inkuru ninde uyifite muri Utu mwebwe? tugabo turaruhije. Inkuru. Nase ntiyumvikana. Uruzi ntabwo Usibye uri mwebwe mwabuze ubwenge, Rukara na Nyamwero, nta bwenge. Ufite ubwenge. Umva. Ubuze ubwenge dufite. We. Ibintu twaseseye. Ese shaka ari kuguhisha ubundi? Egera inyuma we. Ngawe sha. Egera inyuma, wegera imbere wowe. Hasi uretse ko na kamera itari bumubone. Ntawe ukubwiye ngo uvuge, uravuga ari uko nkubwiye. Umunwa wawe ugira wagira ngo ni uw'urumende. Yewe. Ubabajwe n'iki se? Nuko ufite umunwa nk'uw'urumende. Mwese Ngo ngewe iki kandi we? Wowe umunwa wawe nawe ntabwo ubasha kuduha inkuru neza. Waduhaye inkuru ko ariyo yakuzanye, tukakugabira ihene ubundi. Yewe, ndabona ihene yacu ntayatemuha. We, mutangiye gutuma nsarara. Gusa amagambo yose umuntu avugiye aha ngaha Ahubwo yacitse dutangiye ururondogoro. Muceceke mbaha inkuru we. Kandi inkuru yarigeze Kwanyu, umva. We. Umuntu yacitse Nakubwiye ngo ururondogoro kubera ndagukubita kutumva kwanyu. iyi susa. Iki cyatsi murakizi? Ni igisura, turakizi. Ndakigukubita ugashishimurwa umubiri wose. Duha inkuru rero, erega duha inkuru. Noneho Ni inkuru tsindira ababyeyi ihene yacu. bagiye gusaba umukobwa. Ehe eh. Ababyeyi Bagiye bagiye gusaba umukobwa. Oya, ariko Bagiye gusaba. umusore niwe ari kujya gusaba umukobwa. Nanjye niko mbizira. Utugabo. Si we yari None se yamwitereye. hari umuntu wisabira ashaka ko nta bwenge ugira? Umuntu arisabira sare nta babyeyi agira. Ubwo umukobwa bamuhaye ababyeyi, noneho rero Ako nyamwe. Apfuye mu nanone mutwe. Nanone. Sha, iyi nkuru ngiye kuyibima kandi njyewe. Umva amabwire, umva se we, ino hene ndayijyana kubera ko ikibazo si jyewe, ikibazo ni mwebwe. Ako na Aha Rukara, twataramye, ntabwo wayijyana utaraduha inkuru. None se urumva ntari we nyibaha Aho ntimuyumve? kugira ngo ajyane Tega amatwi. yacu nta nkuru aduhaye. Tega amatwi we. Uretse baduhe inkuru cyangwa se. Muceceke, umva. Aha data Nyamwero natabarutse binikije ngo ihene yacu urayijyana. Binikije, bari binikije si biki? Masaka iki? Yanjye sinayibeshye. Ihorere gato, nta nkuru yabo dukeneye. Nyine muduhe inkuru. Ibigabo ni ibigoryi, bisaba ngo ubigenze gake. Ubwo ubibona gutya, Ngo ubwo ubibona tugaragara gutya, bimeze ubu ngubu bimeze tugaragara. nk'ibibundaraye mu bihuru. Iyo mureba mubona turi ibigori. Ubu mubona turi ibigogi. Nta bwenge tugira. Nta bwenge. Mubona turi Bwaracuramye. ibigori. Mufite bungahe? Barukarana. Bara ubwenge ufite twumva. Eh? Bara ubwenge ufite. Iyo mfite ubwenge ubu. Njye mfite ubwenge. Ufite butatu wowe. Ehe, nta kibazo. Wowe ufite bungahe ma inyuma? Ubwenge. Ngo gifite ubwenge butatu. Iki ngiki ni bukeya, uzi ubwenge mfite? Ehe, wowe ufite butatu rata. Mfite ubwenge. Butatu. Njye ni bune. We ni bune. Eh. Nta Rukara, nta Nyamweru, mwese muri ibimara. Noneho ahubwo Dufite ubwenge, ubwo muduhe inkuru ahubwo noneho uko umva, tuyumva. Ubwenge bune. Bune. Gushyiraho. Ubwenge bune. Reka niyumvire inkuru. Ufite ubwenge bune muri make. Ubwo mufite ubwenge bungahe mwembi? Burindwi. Butandatu. Umva ukuntu bimeze, birananyuranya, wagira ntibivukana. Dufite ubwenge Ariko se- burindwi. Wagira ntibivukana. Oya, butatu. Muravukana ariko ubundi? Iso n'umwe? Iyi ni impanga yanjye. Iso n'umwe na nyoko? Na nyoko. Eh? Na nyoko, eh? Oya. Na mama na na mama. Kwa nande? Na mama? Na mama. Na nyoko. Na nyoko. Eh, na mama. Oya. Na nyoko niko bakubwiye. Ye, navuze na nyoko. Na nyoko. Iso We Rukara, na nyoko. Nyoko. Iso. Iso. Isyo. Iso wowe, iso n'umwe. Data wacu. Iso ntabwo mvuga so wanyu, ndavuga Wavuze Ako data. se wowe. Ntabwo mvuga so wanyu, ndavuga papa wanyu. Ibintu Nako ni nako iso ntabwo ari papa. Papa. Iso. Eh, papa. Eh. Ise iso. Papa ni umwe na mama, ntabwo uri impanga yanjye se? Nyine wiwe. Iso. Yavuze iso. Iso wawe Navuze nyine. navuze iso nyine, iso ukubyara. Wanjye rata. Iso wowe ukubyara. Wawe Mweru. Uyu Umva Nyamweru, ndi kuvuga iso nyine, urumva ukubyara. Turavukana, iso w'uyu. Cyangwa papa wanjye. Papa. Ibintu ni ibimara. Papa ibimara. ni umwe. Oya. Papa ni umwe. Iyi. Rata na Papa mama ni ni umwe. umwe, urumva, papa ni umwe. None se ubundi None mukaba mufite ubwenge bungahe none se ubundi mwari mubuteranyije? kugira bangahe? Eh? Eh, None nyine, nimba iso ari umwe na nyoko ari umwe, ubundi papa ni umwe. mwari kugira bangahe? Noneho iso w'uyu Iso. niwe so wanjye. Kikoki iso wuyu iso, ise niwe so. Eh? Ise niwe so. Oya. Ise. So waso. Ise waso. Ako se. Shazambwa nta bwenge. Papa, papa, mama. Oya. Impamvu ufite ubwenge butabara neza, Ay, ay, ay. ubwenge nari kugira. Oya, oya, ngo mufite bungahe sha? Mufite ubwenge bungahe Wowe bwose mubuteranyije? Mfite ubwenge ubu Ni bune. butatu. Ehe, noneho mubuteranyije bukaba bungahe? Burindwi. Oya. Urindwi. Bune, ubwenge bune. Kongeraho butatu ni umunani. Kamwe kamwe. Dore iki ni ikimaze ubwenge kamwe, urumva? Ariko uyu ni kandi mukuru wawe, wibuka yuko Hari ubwo bwenge We. kumva ubwo bwenge. Mugarure ibitekerezo we, mugarure ubwonko hano, hano, hano. Twigire mu Muhindukize ubwonko hano. Ubundi waretse kumbyigasha. Ubwenge. Muhindukize ubwonko hano, haro we, muhindukize ubwonko hano, mbabwire inkuru. Hindukize ubwonko, kubita icyo kikingo, urabona ko Ajya. Murebe ubwonko bwanyu mubuhindukize hano, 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 hano. Bwa bwenge bwanyu Bwa muburebeshe bwenge hano. bune, bwa bwenge bungahe? Reka Bune, dukize butatu. bumwe. Oya, mwike mubwerekeze hano rwose, mutege amatwi. Amatwi murayazi, simbabwiye amazuru, simbabwiye umunwa cyangwa amatwi, mutege amatwi. Ntabwo ari ay'ingurube, ni ayawe. N'ayawe mvuga amatwi. Njyewe ndi ingurube. Ugira iki nyine? Eh? Ugira iki wowe? Ufite amatwi? Ibikobokobo. Oya, njye ni amatwi. Ufite amatwi, ibikobokobo bifite nde? Uyu nguyu. Ingurube. Ibi ni ibigoryi, ariko ingurube. Noneho ubwo wa musore rero baje kumusabira umugeni. Eh, ahubwo ako kantu. Ajya. Wigora numva se. Ukundi sha, wajya ureka nkiyumvira Ariko inkuru sha. wateze amatwi sha, nk'ubu iyi nkuru ntiba yarangiye aho twahereye kweri? Ako niwe watinze Atu kuyivuga. kubw'ibyo ndanayishoshe. Ngo aranagutinze. Muzibe tu, inkuru irarangiye, mwabigoryi mwe.